Uyu munsi mbazaniye amoko atanu y'inkwavu meza cyane buri mworozi wese yakishimira korora. Ngiye kuyavugaho byinshi cyane, uko zororoka, uburyo se zibayeho cyangwa n'uburyo zisa n'amoko nsobanure neza, buriya iyi video iraza kurangira umaze kubona neza ubwoko wakiyororera wowe nk'umworozi w'inkwavu. Ndizera neza ko ikiganiro uraza kukirangiza kugira ngo bigufashe kuba wasobanukirwa ubu bwoko uko ari butanu ngiye kuvuga aha ngaha, bwose bukaba ari bwiza. Ubwoko bwa mbere babwita New Zealand White. Aha ngaha izi nkwavu zizwiho kuba zikura neza, zikabyibuha ndetse zikanororoka mu buryo bworoshye cyane. Ziri mu mabara y'umweru, aba ari umweru cyane zifite amaso asa ngaho ari umutuku, gusa ruba ari umweru cyane nk'uko mu izina ryayo ririmo New Zealand White, iryo jambo white. Aha ngaha mu kubyara, rubyara umubare w'abana hagati ya 7 na 12. Noneho ibaze rubyaye abana 12 cyangwa 10, ibaze nyine mu kwezi kumwe konyine ngo byaba bimeze ute? Urumva ko ni icyororo cyiza cyane buri mworozi wese yakishimira kuba yakorora. Ndizera neza ko niba uri umworozi uraza guhitamo muri ubu bwoko uko ari butanu bwagufasha we, bwakumva bukunogeye. Gusa ubu nabwo ni ubworozi bwiza cyane, New Zealand White. Ku mwanya wa kabiri tuzahasanga California White. Aha ngaha ubu bwoko nabwo bugiye kwitwara nk'ubwa mbere, kuko ikindi nabyo buhuje ni uko bubyara cyane bukanacutsa. Ikindi bukura cyane bukabyibuha ngo ku bantu borora iz'inyama, nazo ni ubwoko bwiza cyane bwo kuz'inyama kuko zirakura zikagira ibiro hafi 10 no kurenzaho, ugasanga nyine ni ubworozi bwiza cyane buri mworozi wese yakishimira kuba yakorora. Ndizera neza ko nabwo hari ikintu uri kubumenya. Reka turebere hamwe umubare w'abana zibyara. Umubare w'abana zibyara hagati y'abana 6 n'10. Kumva ko ntabwo mbwiye kure cyane na New Zealand White. Ugomba no kuba wacekinga nyine ukareba ko ubu bwoko ari ubwa nyabwo, nabyo byagufasha. Gusa ugomba kuba wagendera kuri aya mabara cyane, kuko hari igihe usanga ari amacugane ukaba wakibeshya. Ziri mu mabara, ziba zifite aha ngaha hagana ku munwa no ku jisho n'amatwi aba ari umukara, na hano inyuma ku murizo bikaba ari umukara, ahandi hose hakaba ari umweru. Urumva ko bigusaba gushishoza kugira ngo umenye neza ko ubwo bworozi wafashe cyangwa icyororo wafashe koko ari icya nyacyo. Ku mwanya wa gatatu turahasanga Flemish Giant. Ubu nabwo ni ubwoko bwiza cyane, noneho hajemo ijambo giant bivuze ko ni ubwoko bunini cyane bukura cyane. Aha ngaha ikintu kivuzweho cyane ni ugukura cyane nko ku bantu boroye iz'inyama. Ubu ni ubwoko bwa mbere ugomba korora. Impamvu burororoka cyane, hamwe usanga rwanagira n'ibiro na 15 bitewe n'ukuntu rugaburirwa, kuko ni urukwavu nyine ruzwiho kuba rukure cyane pe, ruzwiho no kuba rubyara hagati y'abana 5 n'10. Urumva ko ntabwo ari abana bakeya cyane. Urumva Flemish Giant nabwo ni ubwoko bwiza cyane buri mworozi wese yakishimira kuba yakorora. Ubwo wowe uraza guhitamo, wibuke no gukanda subscribe ndetse na like. Ku mwanya wa 4 turahasanga Rex Rabbit. Aha ngaha ubu bwoko bwa Rex nabwo ni ubwoko bwiza cyane, kuko ntabwo bwo bukura cyane ngo cyangwa ngo bubyibuhe cyane, ariko nabwo burororoka cyane, buzwiho kuba bucutsa abana neza butagize ikibazo. Ikindi bukura vuba kuko ndetse runororoka vuba kuko rubyara nabwo hagati y'abana 5 n'8. Urumva ko nabwo ntabwo ari abana bakeya cyane, kuko urumva nabwo ni ubundi bwoko bwiza cyane. Amabara yabo aba ari ikijuju no mu maso, amaso ubwayo ari umukara. Urumva ko nabwo ugomba kugenzura neza ko niba ari bwo bwa nyabwo. Ubwo weho uraza guhitamo muri ubworozi bwose twavuze. Ku mwanya wa 5 ari naho wa nyuma tugiye gusoreza, harazamo Silver Fox. Aha ngaha ni ubwoko nabwo buzwiho kuba bukura. Ikindi bubyara n'abana benshi kuko ni hagati ya 5 n'10. Urumva ko Silver Fox nabwo ni ubundi bwoko bwiza bw'icyororo wakorora. Ikindi ruba ari umukara hose, ruzwiho kuba ari umukara hose, mbese ari umukara utsibamye cyane nk'uko mubibona ku mashusho. Aha ngaha ndizera neza ko umaze guhitamo cyangwa se
kuba wiyumvamo ubwoko bwiza weho wakiyororera nk'umworozi. Ikindi niba woroye nyamuneka nyine ita ku mirire yago kugira ngo ubikore kinyamwuga bizagufasha. Mu biganiro tuzakurikizaho tuzarebera hamwe amoko nk'icumi kugira ngo tugire ibintu dusobanukirwa ku nkwavu zacu tugiye korora. Ndizera neza ko ibi ngubwiye biraza kugufasha niba uri umworozi. Reka tuzahurire muri ibyo biganiro mbereka ubwo bwoko bwose bw'inkwavu kugira ngo turusheho kubusobanukirwa byoroshye. So tuzahurire mu bindi biganiro bizakurikira.